Murakoze banyita Nyirahabimana Donata habandu hagarariye wa mbere itsinda abahuje umutima ubwo rero twatangiye turi abadamu 20 nkuko maze kubivuga tugakoteza igiceri kijana bigeze aho dusanga igiceri kijana kitazatugeza ku ntego twifuzaga ko twifuzaga kugera kwikura mu bukene tukikura mu bukene tukagira ahantu heza imbere heza twarakomeje rero dushaka ikindi kintu cyakunganira rya jana twatangaga twishyira hamwe dushaka imizinga iyo mizinga twarayishatse turayegeka tukaba dufite imizinga 16 14 ikaba irimo inzuki 2 ikaba itari yinjira turamutse dutsindiye rero iki gihembo nk'aba badamu turabadamu 20 cyadukura aha hantu twari turi tukagura ya mizinga ya kizungu tukiteza imbere tugatanga mituweli ku gihe dukurikije amafaranga y'inkunga baduhaye twabyaje umusaruro turashimira umushinga watwitayeho wa AR turashimira kandi akarere kaduhora hafi buri gihe karere k'Ubugesera katureberera ijisho kurindi buri munsi turashimira kandi na MTN nayo itaratwirengagije nayo turi iruhande by'umwihariko turashimira Perezida wa Repubulika waduhaye ijambo nk'abadamu ubwo twari turi mu bwigunge ariko ubwo duteraniye hangaha niwe wabigizemo uruhare yabivuze kenshi ubu turi abadamu basobanutse tujya ahantu tukavuga dukora ibikorwa bikavuga tukiteza imbere nk'abadamu by'umwihariko turashimira Perezida wa Repubulika kuko ntako atagize wadukuye mu bwigunge aho